ndashaka gutangaza ibintu 10 bituma itoro rya ADEPR rihora mu ntambara nkuko maze kubivuga cyangwa se maze kubimbaza. Itoro rya ADEPR rero ntirigira nyiraryo shaka cyangwa umuntu uryitirirwa. Hari abaje rwose bagite mujishe jo wundi bati noneho turabihinduye twemere ko mwatwita ba bishop barangiranye n'ubu bishop barihe. Intambara zo muri ADEPR ntabwo zigera zihagarara. Iby'Imana ikora biradutangaza na Nowa bimenye uko biri ariko icyo nzinu kw'iby'Imana ishaka ari byo nkwiriye gukora ariko icyo nzinu kw'iby'Imana ishaka ari byo nkwiriye gukora. Mu rugendo ntabwo nabimenya byose ariko nzi ko nzabimenya. Ni kuki turizwa n'ibyago biriho kandi ari byo mu gihe gito. Ni kuki turizwa n'ibyago biriho kandi ari byo mu gihe gito. Yesu nzi kufita magari ibihumbi harimo n'iryo wangeneye. Icyo wamitiye mo nukugira ngo nzagere mu ijuru mahoro. Icyo wamitiye mo nukugira ngo nzagere mu ijuru mahoro. Aha mwabonye rero turi kumwe na BKM umuziki uvuze iki ku buzima bwawe? Umuziki ugase unyinjije muri definition y'umuziki ko wabunjyanye ahantu harehare cyane. Reka twere kujya muri definition y'umuziki ndibaza ku buzima bwawe. Icyo uvuze ku buzima bwanjye rero impamvu nkubwiye utyo bingana n'icyo usobanura. Baravuga ngo musique c'est l'art de combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille. No kuvuga ngo umuziki ni uburyo bwo guhuza amajwi ku buryo biryohera ugutwi kubyumva. Kandi kumenya ko umuziki uryoshye ntibisaba kubuzi. Ndavuga wowe wumva iri sofi yo kugira amatwi nkuko definition ibivuga. Kuri nge rero umuziki umfasha kwegerana n'Imana cyane cyambere, umfasha kubaho nishimye nisanzuye ariko ntadohoka. Urumva umfasha kubaho ngubwa neza mu buzima bwanjye. Nuko ngo iyo ndirimba cyangwa iyo ncuranga numva hari igice cy'ubuzima bwanjye ndi kubaka kandi gikomeye cyane, igice cya morale kidakunda kugaragarira abantu bimpa amahoro. Bivuga kutagira akarase kubera ko ukora umuziki. Ndarakara mu gitondo ariko singeza ni mugoroba. Kugira ngo bishire bigenda bite? Iyo numva mfite ikibazo nshaka gufata nka gitari yanjye. Hari umuntu wandakaje cyangwa wababaje, umuntu iminota 2 irahagije ndi kuri gitari ngo nibagirwe icyo umuntu yankoreye kibi kuri uwo munsi. Kuko ngo urumva umuziki unyibagiza n'ibibazo. So ufite umumaro. Ahubwo nagira abantu inama yo kwiga umuziki. Kandi buranigisha umuziki nuko ntajya bivuga cyane. Nigisha umuziki. Umuntu ashaka kwiga umuziki nabyo buriya urikoraho. Hano mu rugo ubona mba mfite abanyeshuri baza gake gake bakiga gucuranga gitari, piano. Mboneraho no guha abantu ikaze twamamaza. Uranyishyura. Ubwo se nk'umuntu uri i Burayi uri muri diaspora ashaka kumenya umuziki hari icyo wamufasha? Bijamo neza cyane. Ahubwo rwose rimwe nzahamagara isezerano TV ndi kwigisha ireba ukuntu nigisha kugira ngo tubikundishe n'abantu. Mfite abantu nigisha b'i Burayi, maze kugira abanyeshuri bagera muri 6. Mbigisha kuri video call za WhatsApp cyangwa se izindi mbuga duhamagariraho. Tukiga piano, afite piano we mu rugo nanjye nyifite hano mu rugo, cyangwa gitari
nkamwigisha rwose, tugafata nk'isaha imwe ndi kumwigisha, nkamuha note kuri Gmail, nkamuhereza amavideo ya WhatsApp y'isomo tugezeho. Abantu benshi b'iburayi ahubwo nibo njya nigisha gucuranga bakabimenya vuba kurusha abo abaza kwiga bansanze. Sinab'iburayi gusa, n'abandi bantu batandukanye bari mu ntara turigana kuri phone tukiga muzike rwose, ibintu byaroroshye bakabasha kubimenya. Mpe n'ikaze abantu bafite icyifuzo cyo kumenya gucuranga guitar acoustic, piano, bashobora kuza bakiga, yaba ari iburayi cyangwa ari he hose ndigisha. Ibicurangisho ubundi uzi gucuranga ni ibi? Ni piano gusa na guitar? Harimo guitar nk'uko bivuze, iyi ngiyi acoustic na bass, ndetse na piano n'indi instrument bita marimba. Ntabwo dukunda kuzikoresha cyane hano mu Rwanda. Izo ni instrument nzi gucuranga, kandi kuva natangiye gucuranga afite imyaka 10. Kubera nakuze mu rugo haba ibyuma by'umuziki bitandukanye, nagira umugisha wo kuvukira kwa pasiteri. Turabizi hano abapasiteri ari amahirwe bagira, nubwo bamwe batajya babasha kuyabyaza umusaruro. Kuba iwabo habikwa ibyuma, bafite imfunguzo z'itorero, nanjye nafunguraga rero mu byuma by'itorero aho babibika, nibye n'urufunguzo ndabyibuka naruhawe, nkajyamo. Amagitari y'amakorari nangije n'amapiano bampaye fagitire sinabona icyo nishyura, kubera gushaka kwiga nkajyaho nkabicagagura nkabyangiza. Ariko burya kubaganya abana bafite mu bintu, baba bari kubwira abana bati dore icyo twaremewe ni iki, nimo dushyiremo imbaraga bari cyo twinjiramo. Ariko ababyeyi kenshi iyo ubonye umwana agiye muri televiziyo agakorogoshora uhita ukubitira kure, utanyicira televiziyo. Kandi yaragize umugisha wo kukwereka ikintu akunda, yarakweretse ko azaba umutekinisiye, none ubyimye agaciro ahubwo uramukubise nko wagahise umwereza ngo ajye kwiga tekinike. Nanjye rero nuko nagize gukubagana n'amagitari birampira, mu rugo babifashamo. None uyu munsi nanjye mbasha gucuranga ibintu niyo bitaryohera n'abandi, ubwanjye birandyohera, nkumva ntarigiye ubusa umuziki. Reka duhita tujya ku ngingo yacu y'uyu munsi. Uri umunyamuziki ariko uri n'umukristo, usengera mu itorero rya ADEPR. Reka uyu munsi duse n'abagaruka kuri ADEPR gato. Muri ADEPR hakunze kuvugwamo intambara, biba bigiye guhosha ukumva havutse ibindi, byajya guhosha ukabona havutse ibindi. Ubu noneho ikigezweho ni ibintu bivuga ko hari abarimu n'abapasiteri basezerewe. So ndagira ngo tuvuge kuri ADEPR, ubona izi ntambara zo muri ADEPR ziterwa n'iki? Intambara zo muri ADEPR rero, ikijyanye n'intambara ahubwo se nifuza ko zihagarara. Yego. Ku bwawe ntabwo ushaka izi ntambara zihagarara? Kubera iki? Buriya na Yesu ubwe akiri ku isi yarwanye intambara zikomeye, yarwanye n'abafilisiti, yarwana n'abafarisayo, arwana n'abatambyi, ku buryo izo ntambara zari intambara Yesu afitemo inyungu. Urugamba rwose Yesu afitemo inyungu ntabwo ashobora gutuma ruhagarara. Nibyo ngiye gusobanura. Zino ntambara zo muri ADEPR, kumva ngo abayobozi bamwe bagize gutya bavuyeho nabi, bamwe ngo bariye amafaranga, bakuyeho abayobozi, abapasiteri bamwe birukanye, n'ibindi birenze ibyo ngibyo bijya ba muri ADEPR. Tujya kumva ibinyamakuru bitandukanye, kwivanga, ivanguramoko, ibintu byinshi byagiye bivugwa muri ADEPR bikomeye. Muri iki kiganiro tugiye kugirana, ngiye kuvugiramo ibintu bikomeye abantu baze kwihanga kandi baze kubyumva neza. Hari ikintu nsigaye mbwira abantu nkigera kuri kamera. Ibintu ngiye kuvuga si Imana bintumye. Yego. Ni ubusesenguzi bwawe. Ni ubusesenguzi bwanjye. Kandi iyo dusesengura ntabwo ari itegeko 100% kwa mahame yanjye n'ibyo ntangaza mbitsindagira mu bantu ku ngufu ngo bari byo bagenderaho. Ahubwo je vais donner mon regard. Ndashima Imana ku bwa leta nziza dufite
yahaye uburyo n'abaturage bo kwisanzura kugira ngo batange ibitekerezo byabo no muri domene nyinshi zitandukanye, ari nawo umumaro w'itangazamakuru. Nanjye ibintu ngiye kuvuga, ngiye gutangaza kuri ADEPR ni ibitekerezo bya BKM atatumwe n'Imana. Hari abantu benshi cyane baza kuri system ya YouTube bakuvuga ngo Imana iradutumye. Uzi impamvu baterekamwe Imana kandi ari itabatumye? Nuko Imana itinyitse, nuko iteye ubwoba, nuko umuntu wese wumvise ngo Imana yavuze ibyo bintu bigiye kuvugwa ahita biha agaciro cyane bitewe n'umugabo biturutseho utinyitse witwa Imana. Ari nayo mpamvu abantu benshi bayitwaza cyangwa bayuririraho, ku buryo kugira ngo muri iyi minsi abantu bari gushyira ibintu byabo ku Mana bakayibeshya ngo niyo batumye itabatumye, kugira ngo barebe ko byagira mu bantu bikabahindisha umushyitsi cyangwa bigakora icyo bagomba bashaka ko bo bikora, atari cy'Imana ishaka gutuma ibyo bintu, sibyo? Rero ibitekerezo byanjye ntanga nanabivuga, ntabwo ari Imana ibi bintu, ni igitekerezo cyanjye nka BKM w'umukristo kandi w'umunyamakuru ushinzwe gusesengura. Ndashaka gutangaza ibintu 10 bituma itorero rya ADEPR rihora mu ntambara, nk'uko maze kubivuga cyangwa se maze kubimbaza. Ubundi iri torero abantu benshi baraza bakarikiniraho cyangwa bakarivuga uko biboneye. Ubundi mu Rwanda ari nk'ibintu bibiri bitajya bibura abafana mbyite gutya, bitajya bibura abafana niyo byagenda gutya cyangwa hatashira amezi 2 nta muntu byanditseho ADEPR na Rayon. Ibyo bintu bibiri rero impamvu bihora mu ntambara no mu binyamakuru bitandukanye no kubera imbaraga n'ubutunzi biryamyemo. Aribyo ngiye gusobanura, ariko sinaje kwamamaza Rayon Sport cyangwa ikindi, turavuga kuri ADEPR kuko niyo wambajije rwa rugero rutoya nari ntanze. Rero kimwe mu bintu bituma itorero rya ADEPR rihora mu ntambara nuko nk'uko no mu yandi matorero birimo, itorero rya ADEPR ni rimwe mu matorero abitse umugeni wa Kristo. Yego, umugeni wa Kristo muri iyi dini, ubusanzwe idini ni ribi, icyo twita idini, kuko abanyamadini ni ba mihango, bafite ibintu n'amastrategy bashyizeho ibintu byabo bigomba gukoreraho no kugenderaho, ku buryo babishyira ku murongo ku kintu cy'igishara bati ntimukagire gutya, ntimukambare gutya, ntimugakore gutya, ntimukagire gutya. Ariko ukaba wajya kubishaka muri Bibiliya mu mategeko y'Imana 10 ukabibura, ahubwo akaba ari discipline y'idini. Rero kimwe ubwo mu bintu bibabaje cyane mu madini, bakunda kubatwa na discipline no gukontororwa nayo kurusha kuba amategeko 10 y'Imana, kandi ari yakomeye, ari nakwiye korora umukristo. Ubundi idini ubusanzwe kuri nge pe n'ukuri nabitangaza nano hose najye, idini ni ribi. Hari ibintu bibiri, ubundi hari ibintu bitatu idini rishobora gukora ku buzima bwawe byajyana n'amahitamo meza ufite cyangwa mabi bikakugiraho ingaruka. Icyambere, buri idini rirakwica ntiriguhambe. Icya kabiri, idini iyo wibwiye kwiguhetse ntabwo ushobora kugusimbiza. Icya gatatu, mu idini habitse nk'umugeni wa Kristo. Idini irakwica ntiguhambe, idini iraguheka ariko ntigusimbize. Idini niryo ribitse itorero ry'Imana. Niyo mpamvu kuvuga ko ufite idini runaka usengeramo si bibi, kuko muri ryo harimo umugeni. Kimwe mu bintu bituma itorero rya ADEPR rihora mu ntambara nuko habitsemo umugeni wande. Yego, hari mu itorero. Satani ntashobora kugaba ibitero ahantu atabona ubutunzi bw'Imana. Sinzi ndimo nyumvise vuba, ntabwo bishoboka. Ikindi itorero ni itorero umubyeyi.
ryibarutse amatorero menshi, tujya tubizirikana. Hari abantu baza buri gihe bashaka kuvuga ibintu nabi. Njye nakoze ibyegeranyo byinshi ku matorero ya gikristo atandukanye, uyu munsi nuko ntangiriye kuri ADPR. Nzavuga n'ibyiza by'itorero ry'abadive ku gihugu, abakatolike, abametodiste n'abandi batandukanye. Urabizi ko iki kiganiro cyacu tujya dukorana kiba kigamije gushima no kunenga. Uyu munsi ndi gushima Imana. Ubwashize twakoranye ibiganiro byinshi bitandukanye binenga abapasiteri cyangwa abahanuzi, twise ngo ni ibisambo byibisha iki, byibisha Bibiliya. Ariko hari n'ibindi byinshi byo gushima abakozi b'Imana bazima, b'abahanuzi bahanura iby'Imana babwiye by'ukuri bigakiza ubuzima bwacu. Ariko uzi kuba kuwa gatanu uzahora n'umuntu wenda yari ko kwicira Kimihurura, Imana igatumaho umuhanuzi avuye Cyangugu kubwira ngo kuwa gatanu uzirwe mu nzu yawe usenga ntuzasohokemo, kuko ku isaha saa 8 hari umuntu ari gucungiye Kimihurura ngo akwice. Imana igatuma umuhanuzi akarokora ubuzima bwawe. None twajya gutesha agaciro abahanuzi ko nta mumaro bafite se? Ntabwo ari bose. Nuko tuvuga ibintu abantu bakabigeneraliza. Kandi ndifuza ko tuzakora ikiganiro cya kabiri kinenga abantu bavuga ngo baribwa. Yego. Ngo bibwanira na bya bisambo byitwaje Bibiliya. Nabo mbafitiye message cyangwa se ubutumwa babantu birirwa bataka ngo baratwibye amayero, amadolari, baratwambuye, ngo baradusambanyije. Nabo si shyashya. Harimo ibitagenda neza muri bo bamwe bituma bakorerwa ibyo byose. Rero ikintu cya mbere gituma itorero rya ADPR rihora mu ntambara z'urudaca zikomeye, ni uko itorero rya ADPR ribitse, ni uko idini rya ADPR ribitse itorero rya Kristo. Kandi aho hantu ubutunzi bw'Imana buryamye, Satani ahahoza intwaro zo kugira ngo arimbure ubwo bubasha bw'Imana bwicaye aho hantu. Icyo ni cyane. Icya kabiri, umwuka w'ubuhanuzi uri ku iri torero ni umwuka wafashije Abanyarwanda muri rusange ndetse n'abantu bose bariyobotse, ku buryo byatumye bagira ibyiringiro byo kubaho aho isi yari yarabibimye. Umwuka wera wamanukiye mu Rwanda bwa mbere mu itorero rya ADPR, nuko ntibuka umwaka neza, umanukira hitwa mu Bigutu Cyangugu. Umwuka wera akimara kumanuka yabibye imbuto cyangwa impano nyinshi zitandukanye mu bakristo muri ADPR, cyane impano yo guhanura. Nicyo cya kabiri mvuze. Kera abantu b'Imana bakoraga ibintu, wajyaga gukora n'urugendo rw'ivugabutumwa, Imana ibanje kuguha kondisiyo n'umurongo ugomba kugenderaho. Mbega impano y'ubuhanuzi ni kimwe mu gikoresho cyiza cy'Imana kiryamye mu iri torero rya ADPR, ku buryo hari abantu benshi cyane bagize ibyago byo kubura ababo mu bihe bitandukanye igihugu cyagiye gicamo, cyane muri jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Ariko iyo yabaga yihebye, yicaye yigunze ati papa na mama ntabwo nduzi, akabona umuhanuzi amugeze imbere akamubwira ati haracyari ibyiringiro yuko igiti naho cyatemwe kirongera kigashibuka. Akavuga ati nubwo wabuze abawe, ariko ejo hawe ni heza. Dore ikintu Imana iri gupulaninga ku buzima bwawe, bigiye kugenda gutya, uriya mwaka uzaseka, ugiye kongera gukikira nk'abandi. Donc none ibyo bintu biryamye muri iryo torero, Satani abirebere gutya nibishoboka, ahora ribibamwo ikintu cyatuma ryamburwa values n'agaciro rifite ku gihugu no mu Banyarwanda muri rusange. Ikintu gituma Satani ahora ari kongeza muri izo ntambara ni umwuka w'ubuhanuzi uribamo.
warimanukiyemo bwa mbere. Umuhanuzi amenyesha abantu ibyago bigiye kuba, bagasenga bikavaho. Nubwo nabonye ab'iki gihe babicuritse, basigaye bahanura ibyago bafite morale. Ukabona aravuze ngo mu Rwanda ngo hagiye kuba intambara, hagiye kuri YouTube arabitangaje, nkajya nabivuga se kandi zaba nimureba nabi. Ntabwo ari cyo yari akwiriye gukora. Niba umuhanuzi agize chance, haleluya, akagira amahirwe y'Imana ikamubwira ko igihugu kigushije ishyano kigiye kugwa mu byago, yari akwiriye gusa n'unegosiya n'Imana. Uzi ko umuhanuzi ajya negosiya n'Imana bigakunda? Uzi ko umuhanuzi ajya agaragara nk'umuntu uri kugira Imana inama, akabwira Imana ati papa, iki gihugu ko atari cyo cyuzuyemo abatinganyi, iki gihugu ko cyanyuze mu bintu byinshi cyane byakomerekeje abanyarwanda, iki gihugu cyaciye mu mateka ya jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994. Papa, ko hakirimo umugeni wawe, uwo ni umuhanuzi uri kuvugana n'Imana igihe imweretse ibyago ku gihugu, ko hakirimo umugeni wawe, ko hari abantu batarakizwa bakeneye gukizwa, watubabariye ukadutiza andi mahirwe, ukadukiriza ibyago ku gihugu, ko nkwinginze. Donc agahita agira icyo cyifuzo, Imana ikimubwira icyo kintu akarira ubwacyo. Naho ubu arahanura avuga ati Mana, mu mutima wavuga ngo iyo bisohora kugira ngo bamenye ko ari Imana yamvugishije. Hoya, abo ni abahanuzi b'abana, wenda tuzagira ibiganiro byabo byihariye byo kubahugura. Ariko ubundi njye icyo narindi kwivugira ni uko umuhanuzi mwiza ashobora kugira Imana inama. Imana yajyaga ibwira Mose ati none Abisiraheli bananiye, reka ngufashe wowe na Aroni mwiyambukire mwigendere, ariko aba bose tubihorere undemere ubundi bwoko bushya. Sibyo se? Nusoma Bibiliya, ndashaka kwiremera ubundi bwoko bushya, ubu bwandambiye. Umuhanuzi akahita avuga ati uribagiwe. Wumve ari kugarura Uwiteka muri pozisiyo y'urukundo, yo kumwumvisha agaciro k'ibyo yavuze, kuko ijambo ry'Imana ni ihame n'indakuka. Wibagiwe idahiro wasinyanye nabo bakiri muri Egiputa, wibagiwe ibyo wari warabatangajeho ukavuga ko bagomba kugira muri kiriya gihugu. Koko Mana, abanyamahanga babyumvise, haleluya, nibabona ibintu ukoze bazavuga ko turabasazi, bazavuga ko turi iki. Imana ati shaka do nibyo, nibagenda nibakomeza urugendo. Urumva umuhanuzi w'ukuri ukuntu adiringa n'Imana bigakunda, kavuga naho wowe uraza kumpanurira bikemo, ukaza mu rugo ati wowe bitarenze kuwa gatanu saa 9 hano hazaba haryamye umurambo, urabuciyeho. Se koko wa muhanuzi we, igihe Imana iri kukwereka iyo message ntiwayimendahendera ati Mana, uzi ukuntu bikemo yakuvugiye neza abantu bakiha, uzi ukuntu bikemo yagucurangiye akanakuririmbira, uzi ukuntu bikemo amaye amasezerano yo kurama, none ugiye kwivuguza umwice ku bw'icyaha kimwe akoze gusa. Wamubabariye ko hari benshi cyane bakijwe ku bwa bikemo. Ariko umuhanuzi w'iki gihe waraza ahubwo avuga ati Mana, ntuzankoze isoni saa 8 kuwa gatanu azapfe, kugira ngo abantu bamenye ko ari wowe wantumye. Urumve vode, reka tureka kujya horusije. Nibyo abahanuzi wenda tuzabifatira undi mwanya, ariko ya ikintu cyo nendaga kuvuga nuko kimwe mu bintu turi kuri bya bintu 10 bituma itoro rya ADEPR rihora mu ntambara. Rero icyo cyari cya kabiri nuko ari ryo torero ryuzuye umwuka wera, cyangwa umwuka wera amanukiye mu bwa mbere n'impano z'ubuhanuzi zitandukanye. Itoro rya ADEPR rero icya gatatu ntirigira nyiraryo shaka, cyangwa umuntu uryitirirwa. Reka hari ukuntu amatorero aba yubatse, kandi tugiye kwa Ntuzi ntujya bavuga se ngo none ndasengera kwa Evode, ngo ejo nzasengera kwa Eshide, nzasengera kwa Bikemu,
reka da iri torero ntirifite nyiraryo, nta muntu waryishingiye uvuga ngo ninjye waritangije. Itorero ryatangijwe n'Abasuwede ariko ubu nabo ntitukibibuka. Kubera iki tutakibibuka cyane? Ni ukubera umurimo Yesu Kristo yakoze bamaze kugenda akadusigira umwuka wera nk'umufasha. Twizera ko itorero rya ADEPR ari irya Kristo. Niyo abayobozi baje bagacagaguranamo bakarwana bagateza imivurunganyo bakarwanira mwawe mafaranga yacu twirirwa dutanga barahita bakagenda. Urumva ko nta kantu keza ntitunagatindeho, nta nyiraryo rifite. Hari ukuntu abantu bajya gusenga nyine njya mbyumva mu matorero yabagite mujije atandukanye ngo ni kwa dadi uri kumva ngo kwa mama pasteur. Ibyo ntibiba mwiri dini mwana, ibyo ntibibamo. Uraza ukaza n'ibyawe byose ukarinyeganyeza ugashaka kuri kubagata, reka da nyiraryo ribereye maso. Kandi yavuze ko n'amarembo y'ikuzimu atazigera rinyeganyeza. Ukarita ukagenda uza bagiye barite n'ubu tutakibuka nguko uko riteye ntirimenyerwa. Nta nyiraryo rifite uryitirirwa ku buryo uvuga ngo tugiye gusengera kwa oya. Niryo torero rizamo izo ntambara uri kuvuga n'imidugararo. Uko intambara zirushaho kuba nyinshi uri kumva, uko intambara zirushaho kuba nyinshi muri ADEPR niko abakizwa barizamo. Zini munyumviza ko kandi ndi kuvuga uko imirwano iba. Urabizi ibintu byagiye biza muri ADEPR byinshi bitandukanye. Putu ntidushaka ko munywera divayi hano agakombe urabyibuka amavugurura ibiki abantu bakarwanira ku ruhimbi n'abapasteri, ariko ubirebye utarukijwe bati nanjye nimumbatize. Sibyo? Ubundi ahantu intambara iri iyo uhari ukabona barashe uriruka, ariko twiyo barashe muri ADEPR n'abandi baraza. Uri kumva rero ibyo byose ni ikimenyetso cyerekana ko ari itorero ridafite nyiraryo ahubwo ari irya Kristo rihagazeho. Kuko yaba ribayeho kubw'umuntu runaka ryitiro rigakorerwamo ibyo bintu byose, nta bakristo n'ibihumbi 100 baba bakiri muri ADEPR. Ariko buri kwezi buri mwaka uko bwije nuko bukeye itorero rya ADEPR rigenda ribatiza abantu bashyashya bagenda baryinjiramo. Tujye ku cya gatanu, itorero rya ADEPR sukuri taka ndi kuvuga narize zanjye z'ukuri n'undi yaromarika akabibona. Niryo torero rikize kubavuga butumwa. Evode ugiye kumera urugero kuri wowe ukoze icyegeranyo cy'abantu benshi bakira ku Isezerano TV bafite uwo butumwa cyangwa babwiriza, abenshi nabaye muri ADEPR. Niyo batara muri ADEPR ariko baba baranyuze muri ADEPR. Kuko icyo kibazo nshimye kugisubiza wowe kuko turi kuganira nawe nk'umunyamakuru. Abenshi saba ADEPR. Bamwe bagwamagara ngo Imana yatubwiye ngo sibyo, undi ati nanjye yambwiye, n'undi ati ndashaka ko mu mwanya wo kubwiriza. Ukoze icyegeranyo abenshi n'aba ADEPR. Uyu mutungo rero cyangwa ubu butunzi itorero rifite byuko abantu benshi baririmo ari n'abaevangeliste ari n'abavuga butumwa, bituma itorero rigira abambasaderi baryo hirya no hino mu gihugu ku buryo hataba carence yivuga butumwa. Yego, kuko buri murenge wo mu Rwanda ntushobora kuburamo abaevangeliste 3 bahari ndetse bararenga ukiranyije amatorero bari mu murenge, ku buryo ibyo biriha imbaraga, ku buryo hano butumwa babuvugwa hariya buvugwa, mu majyepfo buvugwa, mu majyaruguru buvugwa, iburasirazuba buvugwa, n'iburengerazuba buvugwa. Ibyo bintu rero by'ukuntu bashaka guspreading ubutumwa bwiza hirya no hino mu gihugu, nukuri wowe ubaye uri Satani ibyo bintu wabyihanganira. Ntabwo ushobora kubyihanganira, ubibamwe ibitero n'intambara kugira ngo urebe ko hagarika iryo vuga butumwa rikareka gukomeza kuba, sibyo? Icyaka ngahe? 6. Itorero rya ADEPR mu Rwanda niryo torero ryonyine ushobora gusanga muri buri kagari ko mu Rwanda. Birumarika ziko kuri se hari akagari ko mu Rwanda katari mu rusengero rwa ADEPR. Uko rwari rumeze kose, wenda ubu hari ukuntu bagiye bahindura kubera gukenera ibijyanye n'iterambere ry'igihugu n'iki,
sibyo ariko n'ubundi na mbere ho banza byari biri no muri buri mudugudu. hano mu mujyi ho ngira ngo no mu Kagari ushobora gusangamo nk'insengero ebyiri cyangwa n'eshatu. Iyi ni insengero ebyiri cyangwa nk'eshatu. Nimba abantu baravuze ubutumwa ku rwego buri kagari bagiramwo abantu, none si cyo torero ryaburamwo intambara gute? Ni ukuri kose ntibishoboka. Satani ntabwo ashaka ko dukizwa, ntabwo ashaka ko dusenga. Satani yazanywe no kwica no kwiba no kugira gute no kurimbura. Igihe cyose ahora rero ashaka kuturimbura, ahora ashaka kurimburira itorero ngo riveho, ariko kubera ko ryubatse ku rutare kandi nyiraryo yavuze ko n'amarembo y'ikuzimu atazigera rinyeganyeza, nta kintu na kimwe, nta ntambara n'imwe ADPR izinjiramo ngo igire iki yitwara, kuko nyiraryo aribereye maso kurusha abana b'abantu. Twajya ku cya karindwi. Itorero rya ADPR niryo torero ritajya ritakaza discipline. Urabona amadini menshi agiye atandukanye afite ukuntu ashyiraho ibintu, ariko ejo bikaba byahinduka. Nko muri ADPR dukizwa bwa mbere tukiyizamo, ahubwo naho ndetse ubu biri gusa n'ibyoro, habagamwe amahame ateye ubwoba akomeye, mbega bakabyaga gukizwa. Nacyo ndaza kukivugaho ni icyanyuma, ariko I like it, kukabya gukizwa biraryoha. Njye ndibuka nigeze mva ku ishuri, banza nari ndi mu wa kabiri segonderi, haza umukobwa wari uturutse i Kigali, harashize nk'imyaka 4 tutabonana, ndamuhobera. Ngeze muri korari barampagarika. Ko hobe umuntu cyane. Ndi kukubwira ibihe bya mbere by'itorero, ndetse ibyo bihe njya numva biryoshye, njya numva ari n'ibyo gukumburwa, kuko uko turushaho kwisanisha n'ibihe turimo tugenda dutakaza imbaraga z'umutima. Ndaza kubigusobanurira. Kuko niba uyu munsi byara nta kibazo kibirimo kumuhobera, ejo uzasanga no kumusoma ntari buvuga ati na Yuda yasomye umwami wacu cyangwa na wa mugore w'indaya yasize amavuta Yesu ku birenge aranamusoma, n'agatambaro bagakuyemo. Ejo usange umuntu najya gushaka avuga ati ntabwo abana n'umuntu utamuzi, iri fo avance. Ibihe tugenda twerekezamo cyangwa tworiyantamo agakiza birushaho gutumaramo imbaraga z'umutima. Ahubwo nge nashima ko ADPR isubira uko yari imeze igitangira. Ndakubwira impamvu. Vodaragira uti 2020 n'ibyavamo. Turi kuri cya kintu kivuga ngo niryo torero ritajya ritakaza discipline. Urabona hagiye haza ubuyobozi bwinshi bugiye butandukanye muri iri torero, ukabona bafite na tadazi yo gushaka kugira utuntu bahindura. Cyane abantu basigaye bayobora ADPR mu myaka itambutse n'iyi, ubona ko ari abantu basa n'abakiri muri young generation, cyangwa bafite ikintu cy'impinduramatwara bashaka kuzana muri ADPR, ariko bagasanga bakanyeganyeza bikanga kubera ibintu byamaze kubakika. Hari ingingo mbigeraho. Uri kumva nakaza nuko ngo hari gira itorero rigira ubuyobozi nyine n'ibyo namaze kuvuga, ukabona barashaka kuri nyeganyeza kuri discipline yaryo, ariko ukabona biri kugira gute birikanga kubera ko byamaze kubakika. Bakanyeganyeza uzi ko ajya hazamo utuntu ngo nyaboneka ngo mukuremo igitambaro nta kibazo, munyereze umusatsi, hari uko bitaga ngo duhoziyana, ariko byose byararenganyeje bigeraho biribwiriza biragenda. Kubera iki? Hari ibintu byamaze kubakika, hari discipline itorero riho ku buryo utashobora kurikinisha cyangwa kurinyeganyeza. Nibyo wari umaze kuvuga. Hari abaje rwose bagite mujisheje wundi bati noneho turabihinduye, twemerewe ko mwatwita ba bishop. Barangiranye n'ubu bishop bari nta nyiraryo rifite man. Iyi nta nyiraryo rifite ryitirirwa hano ku isi, ni irya Kristo. Araza system undi yaza ati ibintu bya bishop sinkomeza kuyoborera mu ibintu sisaba, nge nitwa pasteur, nibyo nzi muri ADPR, ibya bishop ntabyo nzi. N'abakristo babonye ko bahita bati what bishop bigenze bite muri ADPR hano aha. Umuntu yakitwa bishop ntibishoboka. Ejo hazaza na pote na bamusenyera ukabona baraje.
ariko ntibishoboka. kubera iki? ntabwo rijya ritakaza discipline. abantu bara kuri discipline imwe rero bakayirinda bigakunda. tujye gucyaramo namugira ngo sibyo. itorero rya ADEPR ubona ko ari ryo torero risa n'irisigaranye umuco wo kwihanisha abantu ku karubanda. kera muri ADEPR genda njya mvuga ibintu niyegerezaho, nigeze njya gusenga mu cyumba cy'amasengesho, umuhanuzi arahaguruka ati hano harimo umuntu arabikoze mu nkono. nyine umupeti dufite ububyutse n'umuriro, njya nsenga Imana ngo izangarurire ibyo bihe by'uwo muriro nakaga icyo gihe, ntinya gukora mu nkono y'ababyeyi, ntinya guhobera umukobwa, nanamuhobera ngashyiramo metero nk'izo korona dushyizemo. umuhanuzi arahaguruka mu cyumba ati umuntu sha ibyo gusambana by'icyo gihe by'abantu b'icyo gihe sha iyo yari sakiriragoyo oya icyo cyari icyaha ndengakamere. muri bya bihugu usanga bifite ibyaha bikomeye bakatira urwo gupfa, aho wasangagaho rwose ibyo ntibyarangwagamo rwose kuvuga ngo umuntu ngo yasambanye. oya umuhanuzi ati harimo umuntu wakoze mu nkono hano shayitera icyumba kimara isaha kitabasha kubera njye. ati Imana ntishobora gukomeza kuvuga hano harimo igisambo. ubwo gukora mu nkono nari igisambo. mbona umwana w'umukobwa araje w'ibiro nka 17 n'igice aranteruye ndikigaba kubita mu idirishya ana hanze tubikomeza kurohanya n'umwuka w'Imana sha. bitangaruka ndihana Imana mbabarire n'iki. hari ukuntu umwuka yakoreraga mu itorero nako n'ubara cyakora ukabona biraryoshye ku muntu wese ubireba ukavuga ati il y a une présence de Dieu ici. ibyo bihe byiza byaranze itorero n'ubu bikibiranga hamwe na hamwe. wowe ubaye Satani wabura gushyiramo intambara. ADEPR irwana intambara Kristo afite mu inyungu ukurikije ibyo nakubwiye. ntabwo ntizishobora guhagarara, sinkeneye ko zinahagarara kuko zihagaze Kristo yaba yimutse. ubwo zaba yaba yimukiye ahandi akaba ariho bajya kurasa ibyo bitero n'izo ntambara zibamo. intambara zo muri ADEPR ntabwo zigera zihagarara igihe Kristo akiririmo. izi ntambara zizarangizwa nawe aje kurebamo itorero rye muri dini rya ADEPR cyangwa aje kujyana umugeni. ubuse ntitwajya ku kintu cya 9. itorero rya ADEPR ni umufatanyabikorwa mwiza wa leta. izi ngero z'abantu benshi cyane itorero ryarihiriye za mituweli de sante, ukabona ADEPR ikoze igiterane ati mushyireho ikibo dutangira abantu 1000 mituweli. that could be the program of government, but ADEPR involves. ukabona bubatse amashuri ati abana bacu bagomba kwiga hano. ukabona batanze umuganda mu bigo by'amashuri ati turirwa duhandura abana amavunja tubagure na bodaboda, nta mwana w'umunyarwanda ugomba kurwara amavunja. bubakiye abantu benshi batishoboye. niyo mpamvu ubona na leta ndayikunda. hari ukuntu ijya ibona byakomeye ikinjira mu iri torero. buriya hari abantu ntumva ibintu kimwe nabo. abantu birirwa baba ngo leta ngo ntikwiye kwinjira mu idini. icyambere mu idini haryamye umuturage w'igihugu. niba idini rishobora gutsikamira uburenganzira bw'umunyarwanda cyangwa bakica devoirs, leta iri foko y'intervena kubwo umuntu waba uri hariya hantu. niyo mpamvu leta utayima ikaze na karibu mu itorero cyangwa mu idini, kuko harimo ubutunzi bwayo nayo ikeneye gukurikirana.
ikindi nimba haza ibyo bintu by'ivangura bikunda kuvuga muri ADPR n'andi mateka atandukanye ashobora kwafegita igihugu, ni gute guverinoma itaza muri ibyo bintu kandi bishobora kuganisha igihugu habi biramutse babirebereye. Niyo mpamvu rero leta turayishima kandi dukomeje kuyiha ikaze mu madini, kuko hihishemo abanyabyaha benshi bashaka guhemukira igihugu bitwaje ko ari abakristo, kandi ibyo ngibyo nta munyarwanda utarabibonye kereka uwakwijijije akigira ikigoryi. Imibare batugaragariza tubona igaragaza ko ubukristo mu Rwanda mu mwaka w'1994 bwari buri kuri 90%. Ukibaza abantu bapfuye mu Rwanda bishwe n'abandi. Ibyo bijya bimbabaza ngashaka kuriga. Kubera iki? Abanyamadini benshi, abapasiteri benshi bigishije abantu babashishikariza kuba abayoboke kuruta kuba bigishwa cyangwa abakristo ba Kristo. Bituma habaho icyo kibazo, abantu baragenda birara mu bandi, barabica, babatiza imihoro. No kubera iki? Bari abanyamadini cyangwa bari abakristo bahindukiye ariko batahindutse. Icyacu itorero rya ADPR niryo torero usanga abantu babashinja ko gukabya gukizwa. Yego, kiritike nyinshi numva abakritika abantu bo muri ADPR usanga bavuga ati barabajyama baharenze umusaraba. Wabona umukobwa atambutse ngo reba biyabijipo ngo bigera ku mavi, none se yambare nka bagiti mu jisho birirwa kuri Instagram, mbona ibibero biri hanze ngo ni basireye Queen. Barara bakora ama video call bambaye amagariso gusa, birirwa ku mateleviziyo barata abagabo baryamanye nabo ngo baza Dubai na hehe no mu bihugu bitandukanye. Ariko nanone bike umuntu ashobora guhita yibaza, none se agakiza ko kagaragarira mu myenda? Hoya, n'uwavuga ko agakiza kagaragarira mu myenda yababeshye. Ariko hari imyambaro ikwiye umuntu uvuga ko yubaha Imana n'utayubaha, ku buryo byoroshye kubona ukuntu umuntu yambaye ukaba wamuporovoka mu cyaha cyangwa akaguporovoka kubera ukuntu yambaye. Sinzi niba unyumva hano icyo kintu mvuze, tunagishimangire neza abantu bacyumve. Ujye usanga ariko asha abantu shaba abanyantege ntiyabagira inyoroshye. Hari n'ukuntu usanga babyeza ngo imyambaro ngo siyizajyana umuntu mu ijuru, ngo icyambere ngo ni umutima, ariko bajya baca n'umugani ngo akuzuye umutima dasesekara ku munwa. Umukozi w'Imana w'umukobwa cyangwa w'umugore nawe ubwarabizi, azi ukuri k'ubwoko bw'imyenda atambara agiye mu ruhame rw'abantu bamureba nk'umukozi w'Imana. Kimwe rero mu bintu aricyo dusorejeho bakunda gukritika abantu bo mu itorero rya ADPR, ngo mwebwe ngo mwarenze umusaraba, ngo mukabya gukizwa, ngo muba mwambaye ngo byarumbiya. Ndashima Imana ko batadukritika mu bindi, ahubwo icyo bashinja itorero ngo ari ugukabya gukizwa. Icyampa Imana abakristo bose bagakabya gukizwa bikabahama koko ibyo bavuga bakabye koko akaba ari ukuri kuzuye ko mu mitima yabo atari bigaragarira abantu. Ibyo ni ibintu 10 tuvuze bituma itorero rya ADPR rihora mu ntambara uko bwije n'uko bukiye, kandi intambara zirakomeje igihe cyose Kristo akicaye mu iri torero, kuko nawe yarazirwana. Reka ngushimire, nubwo uko wakomeje uvuga ko utifuza ko izi ntambara zihagarara. Reka tuzabiganiraho nyuma, ahubwo ndifuza ko abadukurikiye baza gushyira muri comment bakatubwira koko niba ibintu wavuze ari ukuri, kandi niba hari n'ibibazo bibaza kuri ibyo ngibyo wavuze nabyo bakabishyiramo, n'ubutaha tukazakura ikiganiro cya kabiri tunasesengura ingingo ku yindi. Kuri iyi ngiyi kujya ko nanjye hari ibyo nifuza kubaza, ariko kubera umwanya muto dufite, reka tuzakora ikindi kiganiro ngo dusesengura ingingo ku yindi, tureba koko nibe ari byo. Noneho n'abadukurikiye nabo ubwo baze kuduha ibitekerezo munsi ndetse n'ibibazo bakwibaza. Ahubwo reka dushimire n'abari badukurikiye, ubwo dutegereze ko
baduhe ibibazo n'ibitekerezo none ubutaha tuzagenderaho. Ahubwo reka nawe ngushimire, gusa so wakubona mu gikari yakubona gute? Yambona kuri 078 264 966 9 ni nimero nitaba, kandi bano kuri WhatsApp cyangwa kansura mu biganiro byanjye bitandukanye kuri Nyigisha TV. Uraza kubafasha uburyo babibona byoroshye. Nakoze. Yego, ubwo nanjye ndabashimiye naho ngisoreje.